Mommy. Yes. You may go to sleep. Mom, by your name, I say. Thank you. Of course. Don't worry. Child, you're doing a good job. Ego. You're a good job. Oh. I'm going to tell you. You're going to tell me. Mwashakaka? Ok. Acho wa mbila aliko, bango kandi hot. Eko. Nene mami? Kaname? Na imu fitika. Surprise! Aha, aka he? Mbila. Nene mami? Cha, nene. Sinda koni wabili ugushe meshe. Sambisha, njiz. Ake, nene jungila jose ase misha mbuka wanti. Nene, wa mwusi. Gona jana gamishe wawo. Eko. Nene, tuwara gani liye. Arambwira ngo arashaka yuko nyine ejo ubwo nari najyanye na Sheri mu rugo iwabo ego twagezeyo turaganira ariko nyine numvaga ntibuze nkitebe kubwira ariko nasanze waryamye mbura ukuntu mukangura watinze ariko ntacyo mbwira nyine twaraganiriye arambwira ngo arashaka ko atwimura tukava hano guki nyine ngo hano aramubangamira barayabona atazi nyine ngo ntabwo wamushimisha none yambwiye ngo arashaka yuko tubiganiraho nyine yari yambimbwiye ngo mbikubwire hanyuma azajye kutwereka ahandi hantu yifuje yuko guki nyise mami si byiza kuki atwimura mu gihe hano hantu nanjye rwose ntambangamira ntamubangamira muke se nyine ntabwo hakunda ukurikije ko ahabonye wabonye hameze hati mbwira vuba twumve nyine ntabwo nari najyayo ariko nyine yari yabimbwiye turavuga ngo reka mbanze nze mbikubwire hanyuma aribwo tuzafata umwanzuro tukajya kuhareba ok ubwo rero wahamagara musaza wawe ukabitubwira twese twumva hari n'igihe atanga abyemere ni wowe No, this is a bro. I'm good. Nese wabyumvisha ubundi wowe ibyo nabwiraga abantu babyumvise ntabwo ndi umwana shusho birava icya dore ko ntamubwiza ukuri urambabaje ntamubwiza no don't touch me shira nashaka kumutwara ahantu heza cyane yimba kubwira agaciro data wambyaye wowe ubyumve cyane kurusha uyu nguyu she doesn't care for anything
Your mom. When you come, mommy, na chiba zina. We belong here for a long time. We will give. We will. Never move us. Nimbo tazaga chiro kaso mururugu. Please respect yourself. You know the cheetah boy. Uza wakobwa bari hano anze babakina nk'amakarita kamwe kaza. Ariko nagushoranye. Never mind. Listen to me. Ibyo mwaba murimo byose. Mami, je nako nzava. Yoshira mgakiro. Inizi ya data, please don't talk to me. Yubanza umve, yugabanya kandi. Mba mbire wetu la vukana. Papa watu mungu, please, focus. Next bro, go okay, yeah. How many boys? Wakule nina ba angari? Nuriye wa yine. Chujira wa chikochi. Mba lero mpoga wanji. Urabizi nagusezeranyije ko nta kintu nakwima. Musaza wawe ibyo abakora n'ibyo abavuga it's okay ni uburenganzira bwe ariko ntacyo nzakwima. Gusa ni ibintu tubanza kwitondera tukareba. Iyo nzu se ni nziza ku buryo iruti yo turimo. Mami, ntago nyine nigeze njyayo ngo mareye. Ariko ntago yadukura hano agiye kudushyira ahandi hantu habi. Ugomba kubanza ukareba. Nyine nashakaga kubanza. Nashakaga kubanza nkabikubwira hanyuma nkazajyayo wanyemere. Yego, uzagenda urebe hanyuma dufata icyemezo. Urakoze Ratama. Wow, Ratama, wenda kwikundira. Kanjye muturimo noneho ndishimye. Hanyuma rero witeguye kuza kubana nanjye. Ariko mubyara wanjye ntabwo ubizi ko nari ngukumbuye cyane. Nta kintu kizanshimishaho kubana nawe. Okay. Nakwishimiye twaherukanaga kera ukiri na mutoya ndabona warabaye agakumi. Narakoze ariko nashonje. Urashonje? Nashonje akakanga. Oh, genda urebe muri fridge harimo akajuice uzane nanjye ndumva ngashaka uzane uturahure tubiri. Okay. Thank you.
Twari tumeze neza. Ndakeka urugendo rwanyu rwabereye rwiza. Twagenze neza nta kibazo. Mami ndabona nawe nta kibazo. Mami dore iwanjye ni aha ngaha, ni ubwami nshaka kuzatuzaho umukobwa wawe. Oke. Hari ibyo rero nari nabwiye umukobwa, ni nabyo wenda nari nabahamagariye. Nagira ngo nari nifuje ko hari ahandi hantu mwatura mu rwego rwo kubaha umuryango ngiye kwinjiraho, ndabubaha kandi ndabakunda, kandi abukunda nta kintu wari abuze. Rero muri abantu banjye ntabwo nabakumisha ahantu hariya, ntabwo mpasuzuguye, nta n'ubwo hagahitse, ni no ku gisekuru twese tugenda tugira ibisekuru. Ariko nahoze se ni gute, niba nakabaye mfite ababyeyi aba ntabatuje heza, ni gute njyaba ngiye gushakamo niba ntagifite ababyeyi ngo ntabatuza heza? Niyo mpamvu ngaragara rero njye kubereka inzu nabateguriye, nta kintu na kimwe muri bwirukane harimo byose, mu rwego rwo kubashimira. Mwabyaye umukobwa mwiza. Nanjye umukobwa mwiza naramubonye, by the way ndamukunda kuruta ibindi byose. Ni byiza cyane, watekereje neza cyane. Ubundi umwana ntutekereza ku babyeyi, kandi burya umubyeyi n'uw'abana bose, n'abana kandi nabo ni ababyeyi bose. Aho ngaho watekereje neza cyane. Agataro nabarangaranye rero, mumbabarire. Oh, Pendo! Ngwino, ngwino, twagize abashyitsi. Bageze abashyitsi. Nakubagaga ko mwakora fesitivali. Saba, iki ni cyo byara cyane najyaga mbabwira. Niho nakubwiraga. Sisa najyaga mbona. Ntabwo nareshya yawe. Bahakiriza iki? Hari ji, hari amazi, hari fanta. Urambwira wowe cyose. Ji gikonje. Hagati aho mwarimu umeze neza ariko? Tumeze neza. Namwe? Mwarimu wa ntara. Oke. Ndishimye cyane, ndishimye kubabona. Imana yanjye wowe, izina ni ryo muntu. Ariko yari azi kwita neza umusaza. Mba numva rero imana yanjye gifti. Imana yanjye ni buriya. Nibyiza cyane. Ukunda umva bamwita izina ryiza, bamubwiye kumukunda. Ndizera ko nawe uzakomeza ukamukunda nk'uko twamukundaga. Ariko nanabanza nawe mu rwego rwo kubaha ikaze. Sheri. Nishimiye kugira ngo mugere hano, nahabonye urunungo rwanjye. Hari n'ahandi iriya za Kicukiro ufite indi nzu nk'iyi, ariko yo irenze iyi ngiyi, niyo nagize kampani, narahinduye kampani niho yanjye ikorera. Iriya etaje nabagamo ubwa mbere, sista we nigeze kuhamwereka. Hanyuma ndavuga waza kwiturira hano, haratuje, nta rusaku rw'abantu benshi, nta ki. Ndavuga iriya yari inzu y'ababyeyi nanjye, reka njye umwe yanjye yubatse. Rero navuze ntabwo murabizi ko turi gutegura n'ubukwe na Sheri, ntabwo nawe mutaragera mu rugo ngo mwisanzure, mujye mu gisure natwe tujye tubasura
njye kureka twanagenda nkajya kubereka ahandi nanjye nabateguri gifti twagenda nababwiraga ko hano hose ari ahanyu nabateguye hano hantu hafite itandukaniro naho nari ndabyemeye tubageze yarukunda Osram muzikus ani ande gukira ni narakise nabi Iyo zose mfashe tuba turi kumwe. Mbaroma kuri. Niwe utarunze. Uribuka bakurasa. Ndabizi cyane rwose. Uzi amafaranga nagutanze wo kugira ngo ukire. Ndabizi. Wowe urabyibuka. Njyewe nta muntu ujya unyinyisha ngo birangize. Ndi mu gikorwa cyo kwihorera. Nimubwira kwihorera mwumve gukora iki kwihorera iriye nyina yimbwa wari bosi wawe yanyiciye umugore ndabizi cyane
ashimuta mushiki wanjye none mama yemeye kwimuka aragenda ejo bundi nari ndiyo ndeba icyo nshaka gukora none ahangaha ntabwo nita ku kiguzi icyo ari cyo cyose nimunkorera akazi neza ibyo ngiye muzabikora izi imbaraga zawe ntuzazipfusha ubusa nabyo urabizi ko naranabikubwiye ibyo nta kintu bimbwiye cyane igifite agaciro ni uko muzagahambira ntitaye ku biro afite ndashaka kumukura urwara ku rundi ndabizeye wari wagerageje kwirwanaho cya gihe ariko ntuzongere gukina imikino yo kugambanira ntabwo nabikoze ku munsi wabikoze reba ntabwo nemera n'abanzi ibyo ntubikore wowe nawe muretse muri ibyo mu muhambire mu munzanire hano iyi ni imbabuzo yo mwazanye ntacyo bitwaye saba rero ubwo mubikore nk'akazi nzaruka ruko umva ndashaka igihanga cye ke tuzamukuzanira ibyo uzakora ibyo nzakora simbikeneye ukoresha imbaraga zawe wabaye muri kampani uramuzi ibyo akora byose ndashaka ko murangiza kano kazi hano havamo iki umusa sipozi kwiruka kakaguru mu karita neza ndabizi cyane imyaka wamaze imihanda urarizi nawe ndabizi bose ariko urabizi ko njyayo imbunda itajya intera uyu muntu ubundi uri icyuya uyu mugabo rero niwe ugomba kumfasha misiyo zanjye zose kandi sinjya ananirwa aho bikomeye ndamwiyambaza urinda yawe rero mukore akazi kandi mugakore uko wirwanyeho urengera anko nkorera akazi ku giciro icyo ari cyo cyose n'igitwaza mugenzi Hello boss. Yes, hello. Usiko byabijama bije gukwata kawana? Ibihe bijama? Bimwe bya umusaza w'umugore wawe. Ewana yarakaye yemenye amafaranga mu bakozi, ewana yabaguriye ibikoresho, ibyuma imbunda, ewana baraje kabisa. Baje wanjye? Baje wawe boss, ahubwo nutitegura akakubayeho kabisa. Murazanye? Turazanye ngendi inyuma yabo ariko barimbire mu kanya gatoya turabatse kugezeho. Ibyo nakubwiye ntabwo bizi se bose ndabizi ahubwo ubwira abakozi bawe wana bandebe icyoroshye bataza kumpa isasu ry'umutwe ubwo nujya kuhagera unsunikire ka mesaje nihabura amasegonda make ngo tuhagende leta nkohereza ka mesaje sawa nsange mwiteguye kandi sawa sawa ntabwo urakora akazi kawe neza ndakumvise sawa bose sawa Kumva kumanuka muri kaverasi ikibazo ki kumanuka muri kave kandi byumve wayiti mana karambosi urakenewe b'abaginga barahageze tugomba kugira icyo dukora kandi tugikore bunyamwuga urabizi ko mu gisirikare nari nkuri ndi kukwereka ukuntu dufata abaginga nta n'umwe urusha si byo kuko hariyo wa muhungu wanjye
Pawundi ubushize tubirutse kurasa ku kuguru. Amaze kumpamagara ko baje. Ikintu tugiye gukora. Urahagarara kuri garuki. Ndakumva. Nanjye ndahagarara. Uwa mbere arinjira, ndamucukira. Nanjye undi ndahita mucukira. Undi bambwiye ko ari batatu. Undi kubera ko ari uwacu. Ndamutunga imbunda. Arahita yirukanka. Kuko niko twabipanze. Abo bandi ndashaka kubacukira, nabo ndashaka kugira ngo tubakoreshe. Bajye banyitira mu rugo. Urabyumva? Tutangira akazi. Baraza. Agarara.